Yes, reka tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese. Mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye, amakuru bari kugenda avugwa mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tubagezeho rero n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicikana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ndetse no mu binyamakuru bitandukanye, yaba ibyo mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Niba ari ubwa mbere dukurikiye, uyu ni umwanya ngo urebe munsi ya video ukande subscribe kugira wiyongere mu muryango mugari w'ababana natwe muri gahunda zose tugenda tubagezaho. Amahoro y'Imana n'imigisha abikomeze kubana namwe mwese rero mugenda mubana natwe. Ni inkuru itangaje, ni inkuru yateje ikibazo gikomeye ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, nyuma yuko hamenyekanye ko hari umukobwa wasambanye na Sebukwe. Ibintu rero yavuze cyabimuteye maze bikagenda bitera benshi kugira ururondogoro ndetse bakagenda banabyibazaho. Nibyo tugiye kubabwira rero mu buryo burambuye, ariko mbere yuko tugaruka kuri iyi nkuru y'uyu mukobwa, reka tubanze tubabwire inkuru iri kuvugwa mu karere ka Ngoma, ni mu murenge wa Remera. Hari inkuru rero itari nziza, aho hari umugabo witabye Imana mu buryo butangaje ndetse abantu benshi bakomeje kugenda banibazaho. Ni umunyanigeria rero witwa Tukombo Shakuru Andiete, yasanzwe mu rugo rumwe rero rwo mu mudugudu wa Rubimba mu kagari ka Nyamagana mu murenge wa Remera mu karere ka Ngoma yapfuye. Umunyanigeria rero ngo ku munsi wo kuwa kane yari yasuye mukuru we ukorera mu mujyi wa Kibungo ahazwi nka Rompwe, aza kubacika mu masaha y'umugoroba atavuze. Biza kurangira aho yaraye rero mu mudugudu babyutse basanga yapfuye. Nyakwigendera Tukombo Shakuru Data yarari mu kigero cy'imyaka 38, akaba rero yaramenyerewe ku mazina ya TK, yakoreraga mu murenge wa Kabarodo mu karere ka Kayonza. Ku munsi wo kuwa kane rero yari yasuye mukuru we w'umunyanigeria Hakim Derka ukorera nawe mu mujyi wa Kibungo hazwi nka Rompwe mu karere ka Ngoma. Nyuma rero kuhagera ahasanga inshuti zabo n'abavandimwe. Mukuru we rero yabwiye ikinyamakuru BTN ati yageze ha mu rugo twari turi kumwe n'inshuti zacu, ambwira ko ashonje kandi nta kibazo yari afite. Ubwo rero natunganyaga ibyo kurya, noneho aho ngarukiye mbashije inshuti twari turi kumwe zimbwira ko bataza aho TK agiye. Nafashe rero telefoni nzamuhamagara, arangije aranyitaba arambwira ngo ntashaka gutegereza ibyo kurya ngo agiye Kabarondo. Namwe yanti dore burije, nibwiraho uri bufate umumotari, amafaranga yose nzayatanga uzugaruke ufate ibyo kurya kuko byari byamaze no kuboneka. Arambwira ngo ya ahita akupa telefoni. Ibi ni ibyatanga na mukuru w'uyu munyanigeria rero witabye Imana mu buryo bwakomeje kugenda butera urujisho abantu benshi. Umukuru w'umudugudu rero wa Rubimba Munyakazi Jerome yabwiye ikinyamakuru BTN ko rero yamenye aya makuru ayahawe n'ushinzwe umutekano wo muri uyu mudugudu ngo nawe ahita yihutira gutabaza. Sinamenye rero sale umunyerondo wakiriye aho wakiriye uwari uri ku burinzi cyangwa se uyu akaba yarakiriye uyu umunyanigeria aho yari ari ku maduka y'ubucuruzi, akiyambaza rero Rukundo Ismail washoboraga kumva ibyo uyu munyanigeria yavugaga kuko yavugaga ururimi rw'icyongereza. Yavuze ko rero yamuhaye ibishyimbo byo kurya n'amandazi abiri kuko ngo ari byo byari bisigaye, nabo batunguwe no gusanga muri iki gitondo babyutse rero basanga yashizemo umwuka. Ibintu byakomeje kugenda biteje urujijo ndetse n'abantu batandukanye bakagenda babigarukaho ndetse banibaza impamvu uyu munyanigeria yitabye Imana mu buryo butunguranye. Hagati ya saa moya na saa sita zo kuri uyu wa gatanu nibwo inzego zitandukanye zabyukiye muri uyu mudugudu wa Rubimba mu kagari ka Nyamagana mu murenge wa Remera mwa kiriya kibazo rero ndetse n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyari rukaba rukomeje iperereza mu gihe umurambo wa nyakwigendera wajyanywe gukorerwa isuzuma, aho bamwe mu baturage rero baguye mu kantu ndetse bakomeza no kugenda bibaza byinshi ku rupfu rero rw'uyu munyanigeria rero rwabaye cyangwa se rwaje mu buryo butunguranye ndetse rukagenda ruteza urujijo, aho rero hataramenyekana icyinshi nyuma y'urupfu rwe ndetse bamwe mu baturage bakavuga ko rero byababereye amayobera. Ngayo nguko iyi ni inkuru iri kuvugwa mu murenge wa Remera mu karere ka Ngoma mu ntara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda, aho urupfu rw'uyu munyanigeria rwateje benshi kwibaza byinshi. Imana imwakire ndetse imutuze heza ndetse
ndetse tunihanganisha n'umuryango. Reka dukomereze rero ku nkuru y'umukobwa ukomeje kugarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko ku rubuga rwa Twitter, aho nyuma yuko hari ibyo atangaje akomeje kugenda rero yibasirwa ndetse abantu batandukanye bakagenda banatangaza byinshi bitandukanye. Tugiye kugenda tugarukaho n'umukobwa wo mu gihugu cya Nigeria, akaba yaciye ibintu ku mbuga nkoranyambaga ubwo yavugaga ko rero yaryamanye na se wahoze ari umukunzi we mu rwego rwo kumwihimuraho ndetse no kwihorera kubera gahinda yamuteye bagikundana. Muri video rero yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga, uyu mugore wo muri Nigeria agaragaye yirata ko agiye kuryamana na se w'uyu muhungu wahoze ari umukunzi we. Uyu mudamu rero yahisemo gukorera cyangwa se yahise kubikora nyuma y'uko umukunzi we yamuciye inyuma ubwo rero bari bagikundana. Uyu mudamu rero yahishuye uburyo yaryamanye na se w'umuhungu bakunzanaga cyangwa se uwahoze ari umukunzi we, nk'inzira ye rero ye yahisemo yo kwihorera kuko uwo bakundaga yamuciye inyuma. Yerekanye rero igice cy'inzu avuga ko ari wabo w'umukunzi we wamuciye inyuma, bigatuma rero nawe amwihoreraho. Yavuze ko rero uwahoze ari umukunzi we witwa John icyo gihe ko yakoze ari kumwigisha isomo ryo kutazongera ko ibyo yakoze ari ugukora cyangwa se ari kumwigisha isomo ryo kutazongera gukora nk'ibyo yakoze. Muri video rero uyu mugore yavugaga ati John ubundi mu nzu ya papa wawe tugiye gusambana, wambabarije umutima ukeka ko wagenza ukidegembya gutyo, biragushimishije. Nyuma yuko rero uyu mukobwa afashe aya mashusho ye, abantu batandukanye ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye bakomeje kugenda bibasira uyu mukobwa. Nkubitwa rero Joseph yageze ati karabaye noneho ibi ni ibiki, ubuse ahangaho umurushije iki, ibi ntabwo bikwiye rwose, wa mukobwa wibikoze ni amahano ntabwo byari bikwiye. Ni video rero kuri ubu ngubu ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ikomeje kugenda ihererekanwa ndetse n'abantu batandukanye bakagenda bayitangaho ibitekerezo, aho benshi rero bakomeje kugenda abanenga bikomeye uyu mukobwa ku byo yakoze ndetse no kuba ibi yakoze rero nta ndangagaciro zirimo. Ngayo nguko rero aya ni amakuru bari kugenda avugwa ndetse anacicikana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ngusabe rero dukurikiye bwa mbere munsi ya video ukore subscribe maze dukomeze tugende tubana 5/5 muri gahunda zose tugenda tubageza. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze kubana namwe, turabakunda cyane. Banyarwanda kazi, ibanga rya mbere ni ukugira ubuzima bwiza. Niyo mpamvu nkuzaniye inkuru nziza. Ndakubwira ko rero ivuriro Police wa Body Size Pharmacy rije ari igisubizo mu kugufasha mu ndwara zifata abadamu zitandukanye. Harimo ama infection, kujya mu mihango kababara, kugira ubushake buke mu gutera akabariro, ndetse n'abagira ikibazo cyo kubura amavangingo barabafasha bakabavura. N'abagira ikibazo rero cy'ubugumba barabavura, ubuzima bugakomeza bukagenda neza. Ndetse bakugezaho umuti aho waba uri hose ku isi. Dore ko rero bafite ibyangombwa bitangwa na Minisante ndetse n'ibitangwa na FDA bituma bakugezaho umuti aho waba uri hose ku isi, ndetse no mu Rwanda bakugezaho ku buntu. Wabahamagara kuri 0788 62 77 77 cyangwa kuri 0788 56 64 24, maze ukagira ubuzima bwiza.